Reka uyu munsi tugaruke ku kintu kijyanye n'ubushobozi bw'imitekerereze yacu, ibyiyumviro byacu, ishyari, ubugome ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Bitangirira ku kutuntu dutoya ari two twakwita ngo kwifuza, gutekereza nabi ndetse no gushaka kugambana biturutse mu bwonko bwacu. Bitangira gute? Bitangira aho umuntu atangira kumva yuko atakiri umuntu, agatangira ku blaming Imana avuga yuko itamuremye nk'abandi bantu, agatangira kumva yuko nta mugisha na muke yigeze avukana. Aho niho atangira rya jambo ngo ishyari. Ishyari ni iki? Ishyari ni igihe umuntu yatangiye kubona ibyo umugenzi we afite akumva arabyifuje. Aho ngaho ishyari riba ryatangiye kukwinjiramo. Ritangira ku kantu gatoya, aho utangira kubona yuko wowe nta mugisha wavukanye, utari umuntu umeze nk'abandi, bikarangira utangiye kumwicanyi, umurozi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Reka nkwigisha kano kantu. Nta muntu n'umwe ufite ubushobozi bwo kublaminga Imana, ariko kubera yuko dufite ubwonko yaturemanye, yego birakwiye ko twanariza, ariko se dukwiye kwanariza tukanabishyira mu bikorwa wapi? Aho tuba dutangiye kurengera ibyo Imana yaremye, ariko byose yari ibizi. Niyo mpamvu akenshi bakubwira ngo Imana ntabwo ishobora kutuvanaho amaboko, icyo twakora cyose. Ubyizere ntubyizere, icyo uzakora cyose ntizakuvanaho amaboko, keretse ku iherezo ryawe ry'ubuzima bwawe. Reka twibaze kano kantu. Akenshi na kenshi iyo bigiye gutangira, bitangira mu mutwe wawe hakubwira yuko ntacyo umaze. Of course, ibyo mugenzi wawe afite utazigera ubigeraho. Ni byinshi mu mutwe no mu mutima bigenda bigakunsanya, ayo makuru akuzura umubiri wawe, ukumva yuko ariko kuri guhari, ariko siko kuri. Kubera yuko twese dufite uburyo twaremwe, ndetse dufite destiny yacu tubungamo muri twebwe. Twese dufite igeno ryacu, ariko ni twebwe turimo uburyo tugomba kuribamo, niba rigomba kubaho uko twarigenewe, cyangwa se tugomba kuryangiza tukaribamo mu buryo butari bwiza. Dear listen, akenshi na kenshi ukoresha ijambo ngo njye byarananiye. Byarakunaniye kubera yuko nta nubwo ushaka kubikora. Ntukajye uryama ngo nurangize ushaka kwigereranya n'umuntu wabyutse mu gitondo agahanga udushya twinshi. Urugero nkanjye ndaruguha, njye iyo mbyutse mu gitondo naba mfite ibyo nkora, naba nabifite, ni byinshi mba numva biri kumbiramo nshaka gukora, nubwo uwo munsi warangira byose nabikoze uko nabipanze, ariko ni byinshi mba natekereje. My dear, nta nubwo iyo ngiye gukora ikintu nshobora kujya kuri internet wenda ngo ndebe uyu muntu yagikoze gutya nanjye nze mwigane. Oya, njye ndahanga ibyanjye, narangiza nkabikora mu buryo nabitekereje. That's why mba ntagomba gutekereza ku by'abantu benshi, bigatuma niheba mu mutima wanjye ndetse no mu mutwe wanjye hagangirika. Ariko se reka turebe ku ruhande rwawe, wowe ukoresha ijambo ngo byarananiye, of course ni naryo ugomba gukoresha. Aho abandi tubyuka twibaza ngo turakora iki, tugahanga udushya twinshi mu buzima bwacu, wowe uhanga amagambo mabi yo gutega iminsi bagenzi bawe no kwibaza ngo njye nzagera kuki, nta n'icyo uzageraho. Kubera yuko nyine life is change mu gihe wabishatse. Mu gihe utabishatse, ubwo iyo ugeze muri cya kigero utangira kwibaza ngo njye bizagenda gute, aho kugira ngo uhange udushya twinshi nta n'ikindi twagukorera usibye gutegereza urwakuziye ugapfa bakagushyingwa. Kubera ko isi irimo creativity nyinshi, bivuze ngo nawe ku ruhande rwa hari ugomba gukoresha, but ntabwo ushaka kubibona, ahubwo uri gushaka kwifuza. Kwifuza bikagushyira mu ishuri ry'ishyari, iryo shyari ni wowe riri kumunga, nta wundi rizamunga. Tape ya nyuma ni yayindi utangira kumva yuko ishyari ryakurenze, ugatangira gushaka gufata bya binini noneho ukoresheje umujinya, ukoresheje ubwicanyi, ubugambanyi, uburozi ndetse n'ibindi. Aho ni hahandi usanga mu mutwe wawe wasaze, uhorana ijambo rivuga ngo kora iki, kora iki, kora iki, ariko bikarangira utakigezeho. Biturutse kuki? Biturutse kuri wa mujinya uba ufite. Kubera ko akenshi na kenshi umuhanga yaravuze ngo ntuzigere ufata umwanzuro mu gihe warakaye. Yes, iryo ni ijambo ryiza, kubera ko niko bimeze. Uzi impamvu? Akenshi na kenshi umujinya udusunikira ku bintu bitari byiza, ku buryo ushobora kuba uri kumwe n'umuntu akagutuka, kwihangana bikakunanira, bikarangira umukubise ikintu akikubita hariya, bikarangira ugiye muri gereza ugafungwa, warangiza ugatangira kwicuza ngo ese ubu nabikoreye iki. Kandi koko reka turebe, ka kantu umukubise katwaye amasegonda atatu kugira ngo kamukubite, ariko ugiye gutwara imyaka ingahe uri muri gereza? Bivuze ngo muri uyu mutwe ntabwo dufite imibare myinshi, reka tuyikoreshe nono. Ni gute byagenda tuyikoresheje? Aho wabyutse mu gitondo ukareba ibyo ugomba gukora ukabikora, byaba ibikungura, byaba ibyo kweseya kugira ngo urebe kuzunguka, byose ni akazi. Ok, ushobora gukora ibintu bitaguhemba uyu munsi, ariko bikazaguhemba mu myaka itanu. Ni gute twabigenza? Rekera gutekereza kuri bagenzi bawe, ibyo bagezeho ndetse n'ibyo bagiye kugeraho. Bitangira wumva yuko nyine wowe ntacyo ushoboye, bikarangira wumva yuko ugomba kwica. Just do it niba ubikeneye. Ariko niba ushaka umuhanga, byihoreye byose ubishyire ku ruhande, ukoreshe umutwe wawe kuko turawufite. Ukora neza kamemu. Iki ni ikiganiro nzajya nkugezaho kijyanye n'isanisha amagambo akorwa mu bijyanye n'umujinya wacu ndetse n'uburanga bwacu, tugakoresha ubwenge, reality n'ibindi bigiye bitandukanye. This is Derek again, tuba turi kumwe mu bice bigiye bitandukanye. Bye.